Ildephonse ni umwana wa kane uvuka mu bana barindwi, akaba ari umusore ukina golf. Ildephonse afite ababyeyi bombi, atuye mu Kiyovu, akaba yarize food science and technology, ni ubumenyi bujyanye no kongera umusaruro ku bintu biva ku bworozi n'ubuhinzi. Yego. Mpamvu iri wenda navuga ngo ni ngari usibye gusangiza projet yanjye kuri rubanda rugari n'u Rwanda muri rusange. Ikintu kiri kuvugwa cyane ntago abantu bari kubyumva, ariko ntago nanone twabarenganya kuko abantu dufite kumva ibintu bitandukanye. Gusa icyiza gihari nuko nibamara kubona umusaruro bizatanga, wenda twizera ko imyumvire izahinduka. Ikintu cyambere imbogamizi nuko wagira ngasanga abantu ni benshi, kuko ntabwo numvaga abantu bazabyitabira ari benshi, kuko deja nkurikije ukuntu abantu babinengaga ku mbuga nkoranyambaga, ama comments, numvaga abantu batazabyitabira. Imbogamizi ya mbere yabaye ni ukubona umubare w'abantu benshi babyitabiriye, deja tubona twese tubimerita, so it was a challenge. Icyambere navuga ku cyiciro gikurikiyeho, nemera ko buri icyiciro kiba kigiye gitandukanye n'ikindi, kandi nemera ko uko umuntu agenda azamuka ari nako ahubwo ibintu bigenda bisa nkaho hazamo gukomeramo gake. Gusa icyo nabwira ni uko byiteguye neza, kandi nizeye ko hazavamo umusaruro mwiza. Ikintu cyambere nabasaba ni ukwirinda kujudging ibintu batarabona outcome irimo. Ikindi nanone nkabasaba kuntora, kandi nkabizeza ko batazigera batenguha.